Mwiriwe neza, nongeye kubasuhuza bene data ba Kristo ba Saint Etienne Cathedral. Twongeye gushima Imana kubw'aya mahirwe yo gukomeza kubagezaho ijambo ry'Imana mu minsi 40 twiyemeje kugendana. Kandi nshimiye Imana kubw'ubu buryo yaduhaye, uburyo dukoresha kugira ngo dukomeze gukomezanya no gusengerana no kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Reka rero ntaratangira isomo ry'uyu munsi, mbasabe muce bugufi musengane nanjye kugira ngo Imana ituvugishe muri aka kanya. Uwiteka Mana ihoraho, Mana nziza, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye Mana kuri Imana no muri ibi bihe. Nibihe tudashobora kubonana amaso ku maso, wadushyiriyeho uburyo bwo kuvuga ijambo ryawe, bwo gukomezanya, bwo gusengerana, turabigushimiye nabyo. Uyu mwanya rero Mana unkoreshe nk'igikoresho cy'umumaro, kandi Mana amagambo unyuza mu kanwa kanjye n'ibitekerezo by'abantu bawe aho bari hose bikubere igitambo gishimwa nawe kubwa Yesu Kristo umwami wacu dusenze twizeye. Amen. Bene data nkunda kandi nkumbuye, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Turi kuri Cathedral Saint Etienne, muri kumwe na Pastor Annette. Tugeze ku munsi wa 27 mu minsi 40 yo kwiyiriza no gusenga Imana. Kandi umutwe w'amagambo w'uyu munsi uravuga ngo kunesha ibishuko. Kunesha ibishuko. Amagambo atangira muri iki gitabo cya Rick Warren kuri uwo mutwe w'amagambo wo kunesha ibishuko aravuga ngo ujye uhunga ikintu cyose kigutera ibitekerezo bibi, ahubwo ugane hafi y'ibigutera kwifuza gukora ibitunganye. Ujye uhunga ikintu cyose kigutera ibitekerezo bibi, ahubwo ugume hafi y'ibigutera kwifuza gukora ibitunganye. Ibyo tubisanga mu rwandiko rwa kabiri intumwa Paulo yandikiye Timoteyo, igice cya kabiri umurongo wa 22. Hanyuma urwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto Paulo, igice cya 10 umurongo wa 13, naho hari amagambo meza ngira ngo ntangizanye inyigisho z'uyu munsi. Aravuga ngo mujye mwibuka ko ibigeragezo byose bibageraho mu buzima ntaho bitandukaniye n'iby'abandi bahura nabyo, kandi Imana niyo kwiringirwa izabuza ibigeragezo kugera ku kigero mutashobora kwihanganira. Igihe cyose muzaba mugeragejwe izabereka inzira kugira ngo mubone uko mudatsindwa. Haleluya. Yesu ashimwe. Uyu munsi dufite inyigisho nziza n'umutwe w'amagambo mwiza ngo kunesha ibishuko. Kandi yatubwiye ngo ibitugeraho uyu munsi, ibigeragezo duhura nabyo, mpura nabyo na uhura nabyo, ngo byageze no ku bandi kandi bigera no ku bandi. Ntabwo ari umwihariko wawe gusa, bigera no ku bandi benshi. Uzarebe iyo wagiye kwa muganga waraye nabi, wumva urembye, wumva ukeneye ko muganga akubona mu gitondo kare, akaba ari wowe abanza guheraho. Wagera kwa muganga ukabona bazanye indembe itavuga, ukabona bazanye abo bakuye muri accident bava amaraso, nawe ubwawe ugatinya no kuvuga ko ibyawe byihutirwa, ukabona ko hari abandi bafite ibikomeye kurenza ibyawe. Ariko ijambo rikomeye twasomye mu magambo intumwa Paulo yandikiye Abakorinto, itorero ry'i Korinto, yavuze ngo iyo Mana niyo kwiringirwa, ngo kandi izabuza ibigeragezo kugera ku kigero utashobora kwihanganira. Ntabwo iri jambo risobanura ko Imana izabuza ibishuko. Oya, gushukwa tuzashukwa kuko umushukanyi arahari, kandi ntabwo agutinya. Nta gutinyira imyaka yawe, nta gutinyira amashuri yawe, nta gutinyira umutungo ufite, yewe n'umuryango wawe nta utinya.
Niba taratinye Yesu Kristo ntabwo ari twe azatinya. Ariko ngo Imana kuko Imana ituze izo ubushobozi bwacu ngo ntizemera ko birenga ikigero tudashobora kwihanganira. Haleluya. Hari mushuti wanjye tujya tuganira unyura mu bintu bikomeye nkabura ijambo ryo kumukomeza hanyuma nkamubwira nti humura Imana yakwizeye. Hamubwira nti wowe mu bakozi b'Imana uri intwari cyane, niyo mpamvu Imana iguha ibikomeye bitya ndetse bigahubirana. Gasanga umwana mukuru n'umukurikira bananiranye icyarimwe, ariko uwo mubyeyi nkamubwira nti ijuru rirakwizera rizi uko ubishoboye kandi riri kumwe nawe. Haleluya. Ibishuko rero bene data ntibizavaho tukiri muri ubuzima, bizahoraho. Ariko Imana ntizatuma tugera mu birenga ibyo dushobora kwihanganira. Ngo impamvu ibikora ngo igihe cyose tugeragejwe izabereka inzira kugira ngo mubone uko mudatsindwa. Imana iducira kanzu. Iyo turi mu makuba, iyo turi mu kaga, iyo tuhuye n'ibishuko, ikabona bigiye kuturusha imbaraga, itwereka inzira kugira ngo igishuko kitadutsinda. Dufite Imana yo kwiringirwa. Ibyo biri muri iki gitabo, turi kuri page ya 333. Inyigisho y'uyu munsi ndabinginze muze kugisoma. Ntabwo twagisomera ha cyose uyu munsi, ariko ndagira ngo ngire amagambo make ngenda mbasomera muri iki gitabo. Ku rupapuro rwa 336 hariho paragraph itangira ivuga ngo kwirengagiza igishuko bigira imbaraga kuruta kugerageza kukirwanya. Igihe cyose wimuye ibitekerezo ukita ku bindi, cya gishuko gitakaza imbaraga. Niyo mpamvu nkugira inama ngo niwumva ibishuko biterefoniye, ntukajye impaka nabyo, ujye uhita uhagarika ikiganiro. Haleluya. Rick Warren, umwanditsi w'iki gitabo, aratubwira ati mu mbaraga zacu ntabwo twashobora kunesha ibishuko. Rero gufata ingamba, hari igihe dutekereza ngo turafata ingamba vuge ngo guhera ubu sizongera kugira ibi, hanyuma bikureho ibishuko cyangwa bimpa imbaraga zo kunesha ibishuko. Aratubwira ati oya, kurwanya ibishuko kuvuga kuzabireka, ahubwo bitera imbaraga, ugumye ubitekereza. Ahubwo ikigira imbaraga cyo kubivaho ni ukubyirengagiza, ukabyima agaciro, ukabyima imbaraga, ukabyima umwanya. Niba ari gahunda iri kuri televiziyo, ukagira imbaraga zihaguruka zikagenda zikazimya televiziyo. Cyangwa niba ari radiyo, ukagenda ugahindura cyano ya radiyo kugira ngo udakomeza kumva ibyo wumva kuko bikuzanira ibishuko. Yewe ukagira imbaraga zo gukuraho filime, ukagira imbaraga niba uri muri groupe ibiganiro byabo bitakubaka, ukagira imbaraga zo kureka groupe ukagenda wenyine, iryo tsinduka rivamo. Ubwo nibwo tuzashobora kunesha ibishuko. Hanyuma hari ibintu bigera kuri bine Rick Warren yatwandikiye umuntu ashobora gukora. Icya mbere nagitangiye ni uguhindura ibitekerezo ukabyerekeza ku kindi kintu. Bajya batubwira ngo abanywa ibitabi birabagora cyane kureka itabi, ariko kandi bakatubwira ngo iyo arivuyeho agashaka ikindi kintu arisimbuza, yakumva wa mutima umwibukije agatabi n'umwotsi wako, akaba yafata shikareta agashyira mu kanwa, ngo bijya bifasha umuntu kuva icyo gihe imbaraga yashyiraga mu itabi zikajya muri shikarete, hanyuma buhoro buhoro akazatsinda icyo kigeragezo. Iyindi ntambwe ya kabiri tugomba gutera mu kunesha ibishuko, intambara zawe uzaturira umuntu w'inshuti cyangwa itsinda ry'abizera mufatanya, ni ugushaka umuntu w'umwizerwa. Ndabizi ko muri ibi bihe turimo bitoroshye kubona inshuti yo kwizera, kuko inshuti zacu kenshi uzibwira ibanga mu gitondo, karyumva ku isoko, karyumva ahandi,
none muri ibi bihe dusigaye dutinya kugira n'uwo dufungukira ariko intambwe yo kugira uwo wizera kugira umuntu ubwira cyangwa itsinda ubwira muhuje kwizera impamvu intego yo kubabwira no kubahishukira no kugira ngo bagufashe gusenga basengane nawe kandi nawe ubisohore satani ye kukwihererana ngo akubwire ko ibyo ukora ari amahano yawe wenyine akubwire ko ibyo ukora nta handi byabaye ibyo satani abikunda cyane ku rupapuro rw'iki gitabo ubuzima bufite intego ku rupapuro rwaho rwa 309 hariho paragraph itubwira ngo satani ashaka kukwemeza kwibyaha n'ibishuko byawe ari umwihariko wawe wenyine kugira ngo uhore ubihisha ubundi ukuri nuko twese turashukwa twese duhura n'ibishuko bimwe kandi twese twakoze ibyaha barutabarika wabandi nabo bumvise uko wumva umeze kandi nabo barwanya intambara nk'izo uri mu Rwanda haleluya iyi ntambwe ni ukukubwira ngo ibyo ucamo ibishuko satana guteza ibyo urimo ujyamo ibyo urimo wumva hari abandi babiciyemo nari maze iminsi nkunda kubabwira indirimbo ya Ambassadors of Christ bavuga ngo ibigeragezo nk'ibi byahozeho no muri cya gihe cy'abakurambere bacu n'igihe basogokuru bari batarazi igihe cya Abrahamu na Isaka nabwo ibishuko byahozeho ngo ariko kandi tubona abagabo ngo bagiye barinda kwizera kwabo ndabifuriza rero nshuti bavandimwe ba Kristo basi Cathedral Saint-Étienne ngo muri ibi bihe bidukomereye muri ibi bihe bifite impungenge muri ibi bihe dufite ubwoba muri ibi bihe tutazi ikiza gukurikiraho Imana iduha imbaraga zo guhagarara mu byo twizeye haleluya ibyo twamenye tubihagararemo intambwe ya gatatu murwanye Satani nawe arabahunga ibyo ngibyo tubisanga mu rwandiko rwa Yakobo igice cya kane umurongo wa karindwi murwanye Satani nawe arabahunga kurwanya Satani ni gute Satani nakongorera akakubwira ati ibyo wakoze ibi ntibikoreka ntibivaho ku muntu w'umukristo watakaye uzamubwira uti Kristo yaje gupfira abanyabyaha haleluya Kristo yacunguye abanyabyaha Kristo yaje gushaka abanyantege nke nkanje kandi mubo yapfiriye nanje ndimo kubw'ibyo amaraso ya Kristo arabinkuraho ndakomeza ndi umukristo Satani akeneye kumubwira mu maso face to face mubwire ko ubizi neza kuri umunyantege nke ariko Yesu yakuguraniye ahari intege nke zawe akahashyira imbaraga haleluya turi abanyembaraga muri Kristo tuba abanyantege nke mu mubiri ariko iyo twambaye umwuka wa Kristo iyo twibutse ibyo Kristo yadukoreye ku musaraba yaratuguraniye ajyana intege nke zacu aduha imbaraga ze kubw'ibyo turi abanyembaraga kandi dufite ubudahangarwa mukomere rero mumenye ko Kristo ari kumwe namwe mukomere rero murwanye Satani nawe azabahunga haleluya intambwe ya kane ngira ngo nsorezeho uyu munsi turaza kugira umunsi wo gusenga ntabwo ari ugusorezaho ni ugusorezaho muri iki gitabo ariko hari ijambo ryo muri Bibiliya nshaka kuza gutindaho kugira ngo dukomezanye mu bihe bimeze nk'ibi intambwe ya kane yo kunesha ibishuko iravuga ngo wemere intege nke zawe haleluya wemere intege nke zawe wemere kuri umunyabyaha Imana ihora ituburira ibi turabisanga ku rupapuro rwa 313 rw'icyo gitabo cy'ubuzima bufite intego Imana ihora ituburira ngo twirinde kwikakaza no kwiyemera kuko ibyo bikurura kaga Yeremiya yaravuze ngo umutima w'umuntu ushukana kuruta ibintu byose kandi ntiwizera gukira ibyo bishaka kuvuga ngo duhora twibeshyaho
Haribi shukobi mge na bimge buriwe se muri tukwe ashobora kujeramo akagwa mucyaha niyo mpamvu tutagomba kugira na rimwe twirara ngo twibwire ko twageze aho ibishuko bitageraho nta n'umwe muri twe uragera aho Satani adatera amabuye niko dukunda kuvuga niba Satani ataratinya umwana w'Imana ntabwo ari wowe azatinya ntabwo ari njyewe azatinya Satani arahari niwe ushukana niwe se w'ibishuko kubw'ibyo turi mu isi ibishuko bizahora biza ariko intambwe ya kane yo kunesha ibishuko muri iki gitabo baratubwiye ngo wemere intege nke zawe emera kuri umunyantege nke ariko numara kwemera uvuga uti ariko nubwo ndi umunyantege nke mfite umunyembaraga haleluya kera tukiri abana twiga iyo gufite bakuru bawe bakuru cyangwa abasaza bawe ku ishuri hakagira umuntu ushaka kugusagarira waravuga guti ndabwira musaza wanjye araza kundwanirira ndabwira mukuru wanjye dufite imana rero bavandimwe ba Kristo bene data nkunda dufite imana inyembaraga mu ntege nke zacu iradufatika duhindura abanyembaraga iyo twemeye ko dufite intege nke mu cyongereza bafite indirimbo bavuga ngo niba uri umunyantege nke ririmba kuri umunyembaraga Let the weak say, I am strong. Let the blind say, I can see. Niba uri impumyi uririmbe ngo ushobora kubona. Bakristo bavandimwe, bene data, bakundwa. Ndagira ngo twikomereshe amagambo dusanga mu rwandiko intumwa Paul yandikiye Abaroma igice cyaho cya munani turagenda dusoma imirongo imwe n'imwe ngira ngo uyu munsi iyi mirongo ize kukubera imirongo igufasha ikubaka mu buzima bwawe murongo wa 28 gice cy'8 mu rwandiko Paul yandikiye Abaroma aravuga ngo kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza ari bo bahamagawe nkuko yagambiriye haleluya ibi byose turimo kunyuramo ibi bihe coronavirus yabiyogoje ku isi hose ibi bihe imiryango yose buri muntu wese afite ubwoba atinya mugenzi we Bibiliya iratubwiye ngo kandi tuzi yuko bakundwa ibi Imana byose abakunda Imana yuko kubakunda Imana kandi ndabizi ko mukunda Imana nanjye ndayikunda ngo kubakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza haleluya bakristo bavandimwe ndagira ngo mbatere intege mbankuraje mbatere umwete mbibutse ijambo ry'Imana riratubwira ngo byose bifatanyiriza hamwe ibingibi bizakorera hamwe tuzabisohokamo dufite ibyiza haleluya ibi bizakorera hamwe kutuzanira ibyiza kuko dukunda Imana undi murongo ngira ngo dusome ni wa 31 none ubwo bimeze bityo ngo none ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu yaba nde haleluya ndagira ngo mbabwire bene data ko Imana iri mu ruhande rwacu aya magambo yankomeje kandi arankomeza nkomeze kuyaganira namwe kwibuka ko Imana iri mu ruhande rwacu ubwo Imana iri mu ruhande rwacu tuvuga iki ku Imana iri mu ruhande rwacu mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese izaburite kumuduhana n'ibindi byose haleluya ubwo itatwimye Yesu Kristo umwana wayo w'ikinege ikamutanga kubera twebwe kubera urukundo yadukunze Yohana 3:16 niko hatubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo abamwizera batarimbuka ahubwo bagire ubugingo buhoraho
No nubugitima nyungana wayo ya urite kumuduhana nibindi byose. Hallelujah. Ibindi byose harimo no gukira ibyorezo. Ibindi byose harimo no kuturindana n'abacu. Ibindi byose harimo no kumva amasengesho yacu. Ibindi byose harimo no guhumuriza imitima yacu mu bihe nk'ibi no kudukomeza. Ibindi byose harimo byose. Ntabwo yavuze kimwe. Ntabwo yavuze byose. Yaburite kumuduhana n'ibindi byose. Kristo yaramutanze kandi yamuduhanye n'ibindi byose. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndakomeje mbabwira imirongo turi busome, umurongo wa 35. 35 muri icyo gice n'ubundi. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Haleluya. Paulo arabaza, hariho akabaza. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa n'ibyago, cyangwa ni ukurenganywa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota, nk'uko byanditswe ngo cyangwa ni inkota. Paulo, reka ngarukiriza, Paulo ararondora ibyago, ibintu abantu banyuramo. Ntabwo we mu gihe cye habayeho coronavirus ibaho yari kuba yayanditse hano, ariko muri uyu munsi twayishyiramo. Ni iki cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni ibyorezo? Mbese ni coronavirus? Mbese ni ubwoba? Mbese ni inzara? Mbese ni ugutinya ko tugiye kuzabura ibyo turya? Mbese ni uguhangayika? Mbese ni ukwiganyira? Ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Umurongo wa 37 ndawukunda cyane. Akavuga ngo oya, agashyiraho akitso. Oya. Ahubwo muri byose turushishwaho kuneshwa n'uwadukunze. Kuko tumenye neza yuko naho rwa urupfu, mu nkurikire bene data, kuko tumenye neza. Ndagira ngo ho muri aho wicaye, nibashoboye kujya ku kazi kauri ku kazi, kuko umenye neza, uyu munsi umenye neza, uyu munsi urasobanukiwe. Kuko tumenye neza yuko naho rwa urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa ibifite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikigepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Haleluya. Uyu munsi ndagira ngo ugambirire uvuge uti menye neza. Nta bihe bizabaho ku isi, nta mpungenge, nta bihuha, nta bifite ubushobozi, nta by'ubutware bishobora kunandukanya n'urukundo rw'Imana, ngo kandi urwo rukundo rw'Imana ruri muri Yesu Kristo w'Imana yaduhaye. Haleluya. Ayo magambo niyo nshaka ngo dusore zihubine data, bakristo bavandimwe, bakristo ba Saint-Étienne, abakuru n'abatoya, ndagira ngo musome aya magambo mwongere muyasubiremo, hanyuma muze gusenga muvuga ngo ibi bihe ntago tubyemerera ko bidutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Impungenge n'ibihuha n'ubwoba n'ibyo twumva ntago tubyemerera ko bidutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Haleluya. Amagambo meza Paulo yavuze yandikira itorero ry'i Roma, aya magambo uyu munsi aratwubaka, uyu mugambo yatwubatse, aya magambo agiye kubaka ingo zacu, agiye kutwubaka aho duherereye hose, agiye kutumara ubwoba, kuko dusobanukiwe neza, tumenye neza ko nta na kimwe gifite ubushobozi, gifite uburenganzira bwo kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo. N'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu, kandi Kristo Yesu tukaba tumufite, Kristo Yesu tukaba turi kumwe nawe, Kristo Yesu tukaba tugendana nawe, Kristo Yesu akaba azahorana natwe. Ni ryo sezerano yaduhaye rikomeye,
haravuga ngo nzaba ndi kumwe namwe ibihe byose. Nanone hari indirimbo ya Ambassadors maze iminsi nayohereje ku mbuga irabaza Imana ngo uburi hehe ngo mu bihe nk'ibi kukunda gusa n'uba wihishe uburi hehe. Hanyuma abaririmbyi barasubiza baravuga ngo ibiriho ntabwo iba yihishe, ibiri ahantu runaka hahandi yariri umwana wayo ababazwa ku musaraba ikamureka akababara kugira ngo njye nawe ducungurwe, ariko ibihari ntabwo iba yihishe. Nagira ngo mbabwire ngo Imana iri kumwe namwe, Yesu Kristo ari kumwe namwe. Turimo ibihe tudashobora, nubwo wagira ikintu, ubwo nagukumbura, nubwo nakumfite umwanya, ariko sinaza kugusura, kuko kugusura byagutera impungenge nanjye bikantera impungenge. Tugomba kurindana, tugomba no kumvira amabwiriza y'abayobozi bacu n'Imana yabaduhaye. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo Yesu nindakumirwa, aho uri arahari, aho ndi arahari, ari kumwe nanjye, ari kumwe nawe, ari kumwe n'imiryango yo muri Itare, ari kumwe n'abisi bose, ari kumwe n'abaganga n'abashakashatsi barara bicaye bashakisha umuti n'urukingo. Arahari, ndagira ngo mbabwire ngo Kristo arahari. Wumve, Kristo ahari, ari iruhande rwawe. Kristo arahari ku buryo wamukabakaba. Mwibuke ko tujya tubyina tuvuga ngo amba hafi kuruta imyambaro nambaye. Arahari, ari hafi yawe kurusha imyambaro wambaye. Haleluya. Kubw'ibyo rero mureke dukomere rwose, dukomere muri ibi bihe. Imana izaduhindura intwari z'ibi bihe, Imana izadushoboze, Imana iri kumwe natwe tumara ubwoba, Imana idushoboze gukora iby'ubutwari. Mwibuke indirimbo y'ijana n'umunani, njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe. No mu bihe nk'ibi tuba abakristo dukomeze kwera imbuto za Gikristo. No mu bihe nk'ibi dusengerane, Imana irumva amasengesho yacu. Uko wasenga kose, Imana irumva amasengesho yacu. Ndagira ngo mbamenyeshe ko rwose Imana yumva gusenga kwacu. Ndagira ngo mfate umwanya wo kubasengera, nanjye nisengera. Dusengere igihugu, dusengere itorero, dusengere isi. Ndagira ngo tujya gusenga. Kubankurikiye mumfashe turirimbane indirimbo ya 99 mu gakiza, igice cyaho cya gatatu. Ntago ndi buyiririmbe yose, ariko abari aho ngaho aho muri muze gufata umwanya muyiririmbe uyu munsi mu masengesho yanyu. Indirimbo nziza cyane, ngiye kuririmba icyo gice hanyuma nsenge. Ndabifuriza kugubwa neza, ndabifuriza gukomera, ndabasengera ngo Imana ibane namwe, Imana irinde imibiri yanyu, Imana irinde ubugingo bwanyu, Imana irinde abanyu, Imana ibahe ibibatunga, Imana ibiteho muri ibi bihe. Iyo ndirimbo rero igice cya gatatu kiravuga ngo mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe cyangwa kikandemerera mu rugo rugenda mfite, uzaze zuca uwo mugozi, uza wumbashye umutima, nezezwa no kubohorwa, abo nuko ngukorera. Nihagira igishuko, nihagira amakuba, nihagira ikigeragezo, nihagira icyorezo kiza kigashaka kudutesha inzira y'Imana, dusabe Imana ngo izaze ica uwo mukozi, hanyuma tudiyezererwe mu kubohoka, kandi tubone uko dukorera Imana yacu.
Rekarero mwegerane nanje imbere y'intebe y'Imana y'imbabazi nyinshi twinjingire Imana ibi bihe turimo. Uwiteka mana nziza, mana nzima, mana uhoraho, mana ushobora byose, uri hejuru y'ibihe byose mwami, ufite urufunguzo mana rw'isi kuko ari wowe wayibumbye ugashyiraho inkingi ziyifata, ufite urufunguzo rw'ijuru mwami, ufite urufunguzo rw'ibinyabuzima byose kuko ari wowe waduhaye ubuzima, waravuze ngo tubeho hanyuma tubaho. Turagushimiye mana. Turagushimiye kuri Imana, turagushimiye kudukunda. Mwami ndasenze ninjingira bene data ngo utweze Imana, utwejeshe amaraso yawe, weze ibitekerezo byacu, udukure mu bifite umugayo Imana, udutandukanye n'umugayo uwo ari we wose, udukureho umugayo Imana, utubabarira ibyaha byacu, utubabarira aho twakwirengagije, utubabarire aho twiyemeye tukanga kwemera intege nke zacu. Utubabarire Mana, ubabarire itorero ryawe, babarire mwami abayobozi b'itorero, aho tutagenze neza, aho tutaragiye umukumbi uko bigomba, aho tutavuze neza, aho tutigishije Mana. Utubabarire, utubabarire Uwera wa Isirayeli, utwejeshe amaraso yawe n'imbaraga z'umwuka wera, numara kutweza Mana ihoraho, Mana ishobora byose, udushoboze kuguhagararira mu bihe nk'ibi, dushoboze kukubera ijwi, dushoboze kukuvugira, udushoboze kwingingira ubwoko bwawe n'isi. Mana, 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 ubwo umaze kutweza, umaze kutubabarira, unyemerere Mana nzamura umukumbi waturagije mu biganza byawe bishoboye, nzamura abakristo ba Katedrali Saint Etienne, nzamura abanyarwanda bose bizera Kristo Mana, nzamure mwami abakuru n'abato, abagore n'abagabo Mana, abakuze, urubyiruko, abana bato ndabakuragije batazi n'ibyo barimo, batazi n'uburyo bakwirinda, abo ngabo boherereze marayika murinzi abahagarareho mwami. Utanga ubwenge ku babyeyi kugira ngo bigishe abana uburyo bwo kwirinda, ariko abana ubitwararike by'umwihariko, ndabakuragije Uwera. Nsengeye abantu bawe Mana, umukumbi wawe, ibyo bakeneye urabizi, uretse n'ibi bihe bya coronavirus bafite ibyifuzo Mana, bimwe barabyanditse babishyira hano Uwera. Ndasenze ngo ijisho ryawe ridahishwa mbere y'uko babyandika, wari ubizi ku mitima yabo warabisomaga. Reka ubasubize nk'Imana, umanuke mwami wigaragaze, uturemere ubuhamya, uduhindurire amateka, udushoboze Mana, udukuremo Mana, utunyuze mu muriro, udukuremo inzamba zose, tuvemo turi zahabu mwami, udushoboze guca bugufi no kwihana. Uwumve gusenga kw'abantu bawe Mana, abadafite ibyo kurya ubagaburire, abarwayi ubakize mwami, abatagira kivurira ubarengere Uwera, ababurana ubaburanire Mana. Ufungure inzugi zawe, ufungure amagomerero yawe mwami, wite ku bwoko bwawe kandi utugirire neza. Nsengeye abayobozi b'itorero ku nzego zose Mana, nsengeye umwepiskopi mukuru n'umuryango we, ubagirire neza, ubarinde, ubarindire mu buntu bwawe n'ubwiza bwawe. Abepiskopi bose mwami ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, n'imiryango yabo mbazanye imbere yawe, reka ubihishurire data, uvugane nabo mwami, ubabere umujyanama ukomeye bishingikirizaho kugira ngo bakore, bafate ibyemezo Mana. Nsengeye abapastori bose, nsengeye abakanoni bose, nsengeye abakatekisita barimo b'amakanisa n'imiryango yabo, mbazanye mu bwiza bwawe, ndabakwibukije data ngo wumve gusenga kwabo. Abakristo bose kuva ku mutu ukagera ku mukuru ndabasengeye, kandi mbashinganishije mu maraso yawe, ubiteho mwami. Amaraso yawe, ikimenyetso cy'amaraso yawe kibabeho, ikimenyetso cy'ubudahangarwa, mwuka wawe Uwera yongera babundikire Mana, uhereze imibiri yabo ubudahangarwa. Kristo warakoze kuko wadukunze ukemera kwitanga, ndabasengeye Uwera ngo wumve gusenga kwabo.
Nago nava imbere yawe Mana ntazamuye igihugu cyacu nzanye igihugu cyacu cy'u Rwanda ku mbibi zose n'ibihugu bihana imbibi ndagisengeye ntizanye mu ngobyi yawe y'ubwiza bwawe Kristo Rwanda uraruzi Mana hari aho wadukuye dufite amateka turabizi twari twarapfuye uratuzahura ntaho wagiye kandi ukuboko kwawe ntikwabaye kugufi wongera utuzahure Mana wongera uturengere mwami we wahagaritse genocide ntago wananirwa guhagarika iki cyorezo ugishyireho iherezo Mana kandi mwami w'abami nsengeye abayobozi bacu nsengeye perezida wacu wa Repubulika n'umuryango we Mana nsengeye abaminisitire bose nsengeye inteko ishinga amategeko n'abandi bose bahawe ubushobozi kuyobora mu gihugu cyacu mbazanye mu bwiza bwawe mwami nubagenderera ubabera Imana ubarindane n'ababo Mana ubwenge bwawe barabukeneye ubaha ubwenge buguturukaho uvugane nabo ubayobore ubereka inzira ubabwire icyo gukora kandi natwe udushoboze kubumvira mwami nzego z'umutekano ndazikweretse ubwo tuwo twirinda turi mu ngo zacu bo barara bagenda birirwa bagenda kugira ngo baturinde nabo Mana ubwo barinda rubanda ubarindane n'ababo wite ku byabo Mana ubwo bitaye ku byacu nawe wite ku byabo inzego zose z'umutekano zizanye mu biganza byawe mwami ubarindire mu biganza byawe byiza nsengeye Mana inzego z'ubuvuzi abashoferi batwara ambulance babandi mwami baganga bita ku barwayi abo bose mwami urabazi wowe njyewe ntabwo mbazi uzi n'umubare wabo ku misatsi iri ku mitwe yabo nubarinde kugira ngo he kugira agasatsi n'akamwe gatakara hasi Imana kuko ubabereye Imana ubabere maso data wera ubagirire neza Kristo ubaha ubwenge abashakashatsi ndabasabiye ushakashakane nabo bashoboze kureba ukoresha ubwenge bwabo mwami abaganga b'inzobere mu byorezo uvugane nabo ministre w'ubuzima ndamusengeye mwami ubwenge bwawe arabukeneye kuyoborwa nawe arabikeneye gukomezwa nawe arabikeneye numubera Imana data wera umubera Imana nsengeye Kristo isi yose mwami nzanye isi mu biganza byawe ni we wayibumbye ni nawe watanga igisubizo wera ndakwibutsa data igihugu cya Itare ukigendagendemo humuri ziriya miryango yabuze ababo humuri ziriya miryango mwami kandi uhagarike iki cyorezo mu izina rya Yesu utanga igisubizo nk'Imana Mana tugushyize hejuru mwami turakwimitse uri umwami w'isi uri umwami w'u Rwanda uri umwami w'itorero we waripfiriye Mana nutwibuke kandi wumve gusenga kwacu urebe kurira kw'abantu bawe wumve amasengesho y'abantu bawe ni kubwa Yesu Kristo dusenze twizeye kandi twiringiye amen kandi amahoro utanga arenze ku muntu wese yabyibwira ajya arinda ubwenge bwacu imitima yacu kugira ngo tumenye Imana n'umwana wayo Yesu Kristo arinde Mana abayobozi bacu arinde mwami isi yawe arinde imiryango y'abakristo Mana abarindane n'ababo kandi umugisha w'Imana data umwana n'umwuka wera bibane n'abantu bawe bose buniteka ryose amen.